umunsi w'imperuka nugera imbabazi z'Imana zaba zararangiye. Wihane umunsi w'imperuka utaragera, turi mu minsi ya nyuma. Satani ari gushaka ko abantu batazabona ijuru, mwihane kugira ngo muzabone ijuru. Uhuye n'umuntu uri umwana uri munsi y'imyaka 16 uzi ko afite impano, n'iki kintu wamushishikariza kugira ngo abe yakwinjira muri Stars for Jesus? Namubwira ko mbere na mbere iyo mpano itaremeye kubw'umutaka ari bwo ariyo kwerekana. Ikintu cya mbere namushishikariza ni ukubanza kuza muri Stars for Jesus, akerekana impano ye, nta wamenya bizazamuka kandi ntabwo bizamuca intege, niyo kuraje namuhereza. Ese ntabwo umwarimu ari mufite ubwoba bwo gutsindwa? Njyewe nari mfite icyizere, ariko byakwanga byakunda bari amahitamo abiri, ishobora gutsindwa cyangwa gutsindwa, ariko njye nakoze ibishoboka byose ku buryo natsinda. Akaliza, ntabwo wari ufite ubwoba bwo gutsindwa? Twongeye kubaha ikaze kuri Shiro TV, nkaba ndi Charlotte Kanyange muri studio, nkaba ndi kumwe n'abatumirwa badasanzwe. Uyu munsi twongeye kugaruka kuri Stars for Jesus Season 3, tukaba turi kumwe n'ababashije gutsinda uwa mbere n'uwa kabiri mu cyiciro cyo kubwiriza. Wakwibaza ngo bano barani bameze gute? Ese bafite ijambo rimeze gute muri bo? Ese kubera iki batangiye ari bato? Ese bameze gute, bahagaze gute? Ndabizi mufite amatsiko kandi nanjye mfite amatsiko, kandi dukomeje gushimira nanone abantu bakomeje kureba Stars for Jesus iri kuri YouTube channel yacu Shiro TV Rwanda. Noneho tugiye gukurikirana abano bana, ese noneho bagiye kutubwira iki? Baratangira bivuga amazina yabo, aho basengera, umwaka bigamo, ndetse n'ikigo bigamo. Munyemere tubakire. Karibu twibwira. Murakoze, nitwa Shimwa Akaliza Gaila, ngiye mu mwaka wa kabiri, abaneka ku kigo cyitwa Ecole Le Petit Prince, abansengera kuri Eglise Epire du Kondo Karugira. Ujya witabira Ecole de Dimanche? Yego. Nitwa Irakoze Louange, nkaba niga mu mwaka wa gatatu muri Ecole de Sciences by'Imana, nkaba nsengera muri AR Paruwase Kacyiru, nkaba nanjye naritabiraga Sunday School, usibye yuko nyine Covid tatumye bikomeza, ariko nyuma yaho nzakomeza nitabire. Nkuko mwabibonye rero, turi kumwe na Kaliza, turi kumwe na none na Louange, umwana wa mbere n'uwa kabiri muri Stars for Jesus Season 3 mu kubwiriza. Ese muri mwebwe ninde wabaye wa mbere, ninde wabaye wa kabiri? Njyewe mu cyiciro cyo kubwiriza ninjye wabaye wa mbere. Njye mu cyiciro cyo kuririmba cyo kubwiriza nabaye wa kabiri. Witabiye no kuririmba? Harya kuririmba wabaye wa kangahe? Ariko waratsinze, sibyo? Yego. Nkababonye rero ni abangaba tugiye kuganira nabo, kandi ndabizi ko badufite udushya twinshi, baraza kutubwira utuntu twinshi dutandukanye. Reka duhere kuri Kaliza. Kaliza, ni irihe jambo ukunda muri Bibiliya? Riboneka muri Zaburi 23 umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane. Ivuga ngo iki? Mutima wanjye himbaza Uwiteka, mwa bindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiranuye byose, agakiza indwara zawe zose, agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwa rwobo. Nakeneye ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana, urakoze cyane. Ese Kaliza, iryo jambo rishatse kuvuga iki? Kubera iki urikunda kurusha ayandi? Rishatse kuvuga imitima yacu tuyihimbarisha Uwiteka. Ibi bidukoresha ibintu bitajya gushima Imana, kitutajya dukora ibintu bitajya gushimisha Imana, tujya dukora ibintu binezeza Imana. Mwa bindimo byose mwe muhimbaza izina rye ryera. Suzajye uvuga ngo njyewe, ngo njye nshaka gukora iki, atajya gushimisha Imana. Uzajye ushima Imana kuko yabanye nyawe. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Nimba wari uri umukene, Imana ikakuvana muri ubwo bukene, ushima Imana. Nimba warabuze ibyo kwambara, Imana ikaguha ibyo kwambara, ushima Imana. Nimba wari warabuze akazi, Imana ikakaguha, ushima Imana. Ibintu byinshi Imana agiye gukora by'ibitangaza, ushima Imana ko yabanye nawe. Agakiza indwara zawe zose,
niwe ubabarira ibyo wakiranywe byose agakiza indwara zawe zose agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwarwo nimba warakoze ibintu byo gushimisha Imana ukihana Imana ikakubabarira umunsi w'imperuka utaragera umunsi w'imperuka nugera imbabazi z'Imana zazararangiye wihane umunsi w'imperuka utaragera turi mu minsi ya nyuma Satani ari gushaka ko abantu batazabona ijuru mwihane kugira ngo muzabone ijuru agakiza indwara zawe zose agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwarwo nago ari abaganga bagukiza nago uvuga ngo umugeye umuganga yaranyigije ngo nawe uzagenda gukize Imana niyikorera mu baganga aba umuririmbyi yararimbye ngo niwe muganga mukuru mukuru we mana watawiti afi tubushobozi gagukiza be niwe ukorera mu baganga abaganga bakagukiza niwe muganga mukuru niwe ukorera mu baganga abaganga bakagukiza agacungura ubugingo bwawe ngo butajya muri rwago yatubambiwe atumenekera amaraso kugira ngo duhinduke abera kugira ngo dushime izina rye mwakeneje ijambo ry'Imana urakoze cyane Kaliza ni iki kintu ushobora gukora ukavuga ngo wababaje Imana wenda niyo baguhamagaye nguze gusenga witabira amasengesho ukanga kuyazamo uri kubabaza Imana ko gusenga ni ikintu cy'ambere ni ikintu cy'ambere ni iki kintu heruka gukora ukavuga ngo Imana yange nayo babaje nacyo nago heruka gukora icyaha yego ugikora icyaha oya ntacyaho ugikora yego Imani hawe icyubahiro kubwa Kaliza Kaliza nta cyaha ajya akora mwabyumvishe nta kintu aheruka gukora ngo kibabaze Imana bivuze ngo anatubwiye ko nta cyaha ajya akora urumva n'umugisha ukomeye dukwiriye kumera nka Kaliza kugira ngo twirinde gukora ibyaha munyemereye twakire na Louange agira icyo atubwira Louange karibu murakoze nanjye nkaba ndi umubwiriza butumwa ijambo nkunda cyane rero mu migane igice cya 22 umurongo wa gatandatu imigani 22 umurongo wa gatandatu yeah. Havuga ngo kirange mu migani igice cya 22 umurongo wa gatandatu aravuga ngo umenyereze umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda saza atarayivamo iri jambo ikintu ndikundira kuva nkiri muto kuva natanya no gusoma Bibiliya n'iryo jambo nakunze kubera yuko buriya twebwe abana umwana wari wese iyo umubyeyi amutoje inzira akiri muto ari ndasaza atarayivamo kwa kundi twe Rwanda rw'ejo twe duteze igihugu cyacu imbere tukabitwerera imbuto bagenzi bacu twe dukomeza duteza imbere iyo tuyimenyerejwe nk'uko ababyeyi bayidutoje tumenyereza n'abana bacu bisekuruza n'ibisekuruza maze tukaba abantu beza tugahisha Imana icyubahiro Louange ni iki kintu uvuga ngo ababyeyi banjye baramfashije bituma nguma mu murongo wo gusenga bituma nkunda gusenga kurushaho ikintu ababyeyi banjye bamfashije n'abavandimwe ikintu bampaye kikomeye ni ukutansha intege bakampa icyizere bakangira icyizere akambwira ko ibyo ndimo ari byo ntago natanye rwose bakanyinspira bakambwira yuko ari byiza nta kibazo rwose kandi byangiza ku byiza byose ese baba baritabiriye ishuri ryo ku cyumweru cyane nanubu uracyaryitabira ndaryaryitabira usibye ko covid ku rusengero rwacu abana bato ntago bakiza ariko numva ubutumwa iyo barimo barabwiriza mu rusengero nabyo bikamfasha nta kibazo uheruka gukora icyaha ryari icyaha wenda mu gitondo mu kanya bambwiye ngo mbyuke kare cyangwa no kubeshya ni iki kintu wabeshye ukavuga ati nabahamije pe ikintu njya nabeshye se ni ku ishuri muri interna nyine iyo naryamiye numva ntameze neza ashobora kubwira ko ndwaye rwose bagafata ko nkanirwaza rwose ariko nkaza kwihana nkavuga yuko atari uri rwabeshya ko urwaye kugira ngo uryame kugira ngo uryame cyangwa numva ntameze neza ntari muri mood yo kujya kwiga utari muri mood yo kwiga ni irihe somo ukunda kurusha ayandi isomo nkunda biology n'indimi zose Kaliza ni irihe somo ukunda kurusha ayandi science ni iki wanga
masomo. Mathematics. Mathematics barayanga. Kaliza yanga mathematics. Aha, ni igihe cyo kuyiga, sibyo? Nago kwire kwanga isomo. Ni irihe wowe udakunda kurusha yandi? Bo nta somo narimwe nanga kwa ko yose yaramfasha. Ako navuga nti hari iringura. Hari ryo ariryo ntege nke zanjye. Nange ni imibare turahuje. Ariko imibare ikibazo cy'imibare. Nti adaptari nkagerageza uko nshobora. Ukagerageza. Ukabona nk'icumi ku ijana wenda. Eh oya. Ntago njye kwicuma. Eh undenza kimwe cyakabiri. Urenza kimwe cyakabiri. Kandi ujye ubona ngahe mu mibare mathematics. Habiri ku icumi. Yego. Bizaza sibyo? Bizaza. 9 ku 10 urumva Kaliza wacu ababura rimwe nubwo imibare atayikunda ari karayitsinda bivuze ngo uzageraho nayikunde cyane sibyo? Uzageraho ikunde cyane bivuge ngo nzayikunda cyane. Azayikunda cyane. Munyemerere nange nimbabaza ikindi kibazo sibyo? Yego. Nuhe muntu mukunda kurusha abandi cyane cyane mu kubwiriza ureba ukavuga ngo namwigiraho nzamera nka we nkunda uburyo bwiriza mwigiraho byinshi ninde muntu mukunda reka duhere kuri Kaliza. Reka tujye kuri Louange mu gihe cy'umutekereza. Yego. Inde? Kaza. Gitwaza akunda Dr. Paul Gitwaza mu kubwiriza. Ese umwigiraho iki? Uratubwira cyane kandi wishimye. Kunabwiriza, kunasobanura, kunabwiriza atagira ubwoba. Atagira ubwoba. Wowe uri kubwiriza ugira ubwoba? Oya. Gwa ujya ukurikira nk'ahantu ari kwigisha cyangwa se nirihe jambo yigeze yigisha ukavuga ngo ndishimye. Ntabwo ndibuka. Ariko warabyumvishe. Kaliza ajya akurikirana ibiganiro cyangwa se aho Dr. Paul Gitwaza ari gukurikirana kwigisha, I mean ni ukuvuga ngo kugeza uyu munota tumenye ko Kaliza akunda Dr. Paul Gitwaza. Apotre uramukunda. Reka tujye kuri Louange. Njyewe umuntu ubwiriza nkamufata nk'icyitegereza kuri njyewe ni Dr. Reverend Paul Rutayisire Antoine. Kubera icyo umukunda ese n'irihe jambo yigeze kwigisha ukumva uramunezerewe? Ikintu mukundira babwiriza n'icyizere kandi iyo ugiye nta muntu umwe aheza nyine buri muntu wese arimo arabwiriza yisangamo akamwumva. Wari wahura nawe amaso ku yandi? Yego mu rusengero rwacu araza. Umwari mwaganira wowe nawe ubwite? Naramusuje gusa ariko ntabwo tugeze tuganira byimbitse nari ntarajya byo kubwiriza cyane. Urabizi arabizi ko umukunda? Oya ntabwo abizi. Wifuza guhura nawe? Nta kibazo ntacyo byaba bitwaye byaba ari amahirwe cyane. Yaba ari amahirwe akomeye. Ni ukuvuga ngo guhura na Pastor Rutayisire Antoine byaba ari umugisha ukomeye kuri Louange. Ese Louange muhuye wamubwira iki? Namubwira ko mwishimira kandi nanjye nkora ibyo akora kandi mwigiraho. Umva ari ikihe kintu gikomeye uvuga ngo nzakura kuri Rutayisire Antoine nk'umupasiteri? Antoine Rutayisire yanyuze mu bikomeye ariko arihangana akomeza no kubwiriza abandi bikamuha imbaraga muri we ariko nawe ntatume n'abandi nabo bacika intege ubwo nawe akabazamura akaba nyine esprit nyine yo kudacika intege bose yo gukomeza abandi bari yo gukomeza kubwiriza cyangwa se no mu buzima busanzwe nyine mu buzima busanzwe akoresha kubwiriza kugira ngo abantu badacika intege nyine atuma bagira icyizere bitewe n'ibyo yanyuzemo. Urifuza guhura na Apotre Dr. Gitwaza? Yego. Muhuye wamubwira iki? Namubwira ko nkunda ukuntu abwiriza. Nabwira ko ngerejwe. Namubwira ko nkunda ukuntu abwiriza. Namubwira ko mukunda. Wamubwira ko mukunda cyane? Yego. Wamubwira ko mukunda cyane? Yego. Ninde muntu ujya gutera imbaraga ukumva urushijeho gukunda kubwiriza? Niwe. Niwe. Mama ntago ajya kubwira ngo wabwirije neza cyangwa undi muntu cyangwa wa muntu nyine uhora uguha imbaraga zo kuguma mu murimo? Ababyeyi banjye bose barabimbwira. Bose barabikubwira? Yego.
kandi urabakunda cyane. Yego. Louange, ninde muntu ukunda kuguha kuhaje iyo uri kubwiriza? Mama na papa banje. Ba ntago banci intege ndetse na mukuru wanje ntabambwire ko byo ndimo ndakora ari byiza kandi beheshimana icyubahiro ari byiza kandi urese nibyo ngibyo bituma mbara n'abagenzi banje muri societe yaba ku ishuri ya mu rugo n'ahandi hose ngiye ndi adapta bikoro. Ese no ku ishuri ujye ubwiriza cyangwa se ushobora kuvuga ijambo ukavuga wenda ijambo ry'Imana mu banyeshuri cyangwa se ubivuga wenda witabiriye amarushanwa igihe nk'iki? Nyine mu gusenga kwacu ku ishuri hari igihe nabipanze ariko ntibyakunze ariko nzabikora ariko ubusanzwe nta buri icyumweru mpanga umunsi nkandika ijambo ku kibaho. Akarisoma byaba ngombwa ubishaka kaza kansobanuza. Ese hari umubyeyi wenda hagati ya mama cyangwa papa waba warigeze ubwiriza se cyangwa se waba ubwiriza ku buryo waba ubimukomoraho cyangwa se waba ari ubikuraho cyane? Oya, ariko umusaza mu nyine marume sibyo ko nyine ni no mupadiri ariko nyine nawe yacishamo akambwa ijambo ry'Imana nyine nkamukurikira ngo nari byiza. Siye ko nyine wenda nayo batandukanye ariko misi yabarimwe. Okay. Oh, Akaliza. Karame. Hagati ya mama na papa harubwiriza. Oya. Ntawe? Yego. Ni wowe? Yego. Ujye ubwiriza? Yego. Ujye ubwiriza mama? Yego. Agafashwa? Yego. Ujye unamwatuza? Yego. Papa se ujye umubwiriza? Yego. Bakishima? Yego. Okay. Wa wow, mwabyumvise rero ko abana dufite hano babwiriza ababyeyi babo kandi ababyeyi babo bakishima twumvise neza ko ababyeyi babo ari bo bakomeza kubaha imbaraga. Tuboneraho no kubwira abantu babyeyi badahakuruhaje abana cyangwa se badafata amaboko abana kugira ngo bazamure impano zabo. Turongera kubibutsa kuba hafi, kubakomeza, kubabwira ko bashoboye, nyine kubukomeza, kubatera akabaraga kugira ngo babana barusheho kuba mu murimo w'Imana neza bisanzuye kuko iyo ushyigikiwe n'umubyeyi ibintu byose bigenda neza nk'umwana. Oh, Akaliza. Karame. Ni ryari uheruka kubabara cyane? Ntago byibuka. Ni ryari basa heruka kurira? Ntago byibuka. Ni ryari uheruka guseka cyane cyane? Ngawumbwira. Nese mu gitondo basi ntiwasetse? Yego. Wasetse? Yego. Wari wasekejwe n'iki? Ngira ikintu cyagushekeje ikintu nyine cyakunejeje basi. Ko nongeye kugaruka ahangaha kuri Shiro TV. Yanejejwe nuko yongeye kugaruka kuri Shiro TV. Shiro TV warayikunze? Yego. Ese cya gihe muri Stars for Jesus umara gutsinda bwo ntiwishimye? Narishimye. Warasetse cyane cyangwa wararize cyane? Narasetse. Warasetse. Waranahembwe? Yego. Ibihembo byawe bimeze gute ubu ngubu? Wabibitse ahantu neza neza cyangwa bimwe byarashize? Mbwira, bimwe byarashize cyangwa byose biracyahari? Kimwe cyarashize ariko hari ikindi gihari. Okay. Bimwe mu bihembo Akaliza yatahanye akimara kwegukana igihembo cya Stars for Jesus Season 3 nk'umuvugabutumwa wa kabiri, bimwe byarashize ibindi biracyahari. Yego. Bimwe byarashize ibindi biracyahari. Yego. Reka tujye kuri Louange. Louange, uheruka kurira ryari? Kurira ntago nabyibuka, ibintu bimbabaza ntago nshobora kubyibuka cyane, ntago mbitaho umwanya. Ariko ibinshimisha byo ndabikomeyeho. Uheruka kubabara ryari ukavuga ngo ndababaye cyane? Agiye ntago nakibuka neza. Kubabara sinjya mpfa kubabara cyane. Basi igihe warakayeho gato? Narakayeho gato se. Uhora wishimye muri make? Nkunda kuba nishimye iyo ikintu kinambabaje, ntago nshobora kukibuka umwanya munini, nshobora guhita nkibagirwa, ariko ibinshimishije ndabibika nk'ijambo nyine ngenderaho.
ibintu bigushimishije byandika ku mabuye byakubabaje byandike ku mucanga umuyagura bijyana ibyo ngenderaho ntago ibintu bimbabaza cyane ntago mbikontaho cyane okay niki kintu cyakunejeje rero kuruta ibindi uho rutekereza ukavuga ngo uyu munsi narishimye iki kintu cyaranejeje iki ntashobora kwibagirwa cyanejeje cyane nige nari mvuye ku ishuri cyankurwaye gripe ara ya anniversaire yanjye mfite ngiye kuza imyaka 7 mbona ntacyo nitayeho nyine bari basanzwe banzanira gato nyine bizi yuko bari bumfetere ariko nasanze batumiye abantu nyine surprise y'ibintu ntazigera nibagirwa anniversaire yanjye kandi numvaga ndwaye ari nanaryamye iyo surprise nicyo kintu cyakunejeje cyane wese ukira si cyangwa warakomeje urarwaye ntabwo niyumvishemo ko ndwaye byahise bishira nongiye kubyumva nyuma kari baheruka kugufetera anniversaire ryari Muri uku kwezi bakugure keke yego yari yanditseho ngo iki Akaliza ntabwo yibuka ikintu cyari cyanditse kuri keke yiwe nta jambo wibuka ngo uritekereze basi urimbwire ntago dukomeze utarimbwiye ntago hari handitseho ngo happy birthday reba hano umbwire byari byanditseho yego ngo happy birthday ngo bisubiremo hari handitseho ngo iki hari handitseho happy birthday irindi Akaliza ntago ryari ririho Gaya ntago ryari ririho handitseho happy birthday we love you hari handitseho ngo happy birthday we love you baragukunda yego urabizi ko bagukunda cyane yego okay mumbwire noneho ikintu wakoze ukavuga ngo nkoze amanyanga nkoze ikosa nkoze idega nawe ubwawe ukigaya turahera kuri Louange nta kosa ikomeye naba nibuka naba narakoze usibye hari igihe nari mfite nyine rukuruzi iriya smaku tujya twitwa smaku nari mfite nk'imyaka 5 nari mbizi kwifata ku aho nyine kwakunda bari grillage n'ibirahure nashatse kuyifatisha nyine kuri grillage itifata mu kirahure kirameneka nyine numvaga ari ikosa rikomeye cyane ndabiheba no kuvuga ngo meni ikirahure ukoresheje sumako nari nzi yuko biri bufate ku cyuma njugunya mvuye kure ifata ikirahure kirameneka cyose baragukubita oya baranyihanangirije gusa nyine ngira ubwoba ndiheba nyine uriheba ariko mama yarampumurije arambwira ambuza kutazongera ikambwira yuko nta kidasanzwe ari mama na papa wo byarakaje cyane ninde papa yarigiye ku kazi yaraje arabisanga ariko asa nk'urakaye ariko ntabwo byamaze igihe kinini aho ndakariye cyane ariko nari mfite ubwoba okay Akaliza ngaho mbwira ikintu wakoze ukavuga ati nkoze ikosa nkoze icyaha mbabaje ababyeyi nacyo nagukibuka okay ngaho kibuke abavuga butumwa bacu kubera ukuntu baba basenze cyane baba bari mu mwuka cyane niyo mpamvu baba batuje bagenda buhoro buhoro barinda gufata akanya mwo tubyihanganire mu gihe Akaliza ari gutekereza ikosa yakoze cyangwa ntaryo pe ntabwo uryibuka sibyo yego ntabwo uryibuka yego okay twigarukire rero noneho tugarutse kuri Stars for Jesus n'ibiyerekeye byose ndabizi mwese barakwandikishije Louange kuri Stars for Jesus kugira ngo witabire n'ababyeyi bakwandikishije cyangwa niwe wiyandikishije ubundi hari umuntu wa dutoza muri korali yacu niwe wanyandikishije ariko ababyeyi nabo bari babizi bari bamenyesheje barabyishimira bagira n'amatsiko ngenda we baranyandikisha ese Stars for Jesus bayimenye gute ese bayikubwiye gute ukimara kumenya ko wandikishijwe nimara kumenya ko nandikishijwe haburaga nk'ibyumweru 2 ngo bikorwe nibabwiye ntandwo nayo ninzi n'izina rya computer ko numvishe wa untoza muri korali yambwiye ibyo ari byo ransubira nababwira yuko ari ukubwiriza ye kurushanwamo kandi niteguye ambwira nti turagutegereje uzaza n'igihembo okay yego Akaliza wamenye Stars for Jesus gute najyaga mama ne wanyandikishije ambwira ko ndagenda mu marushanwa yo kuririmba no kubwiriza arambwira ngo batsinze
no mama yambwiye ko ngiye gurushanwa mu mashanwa y'abana Star for Jesus. Nibo babikubwiye. Yego. Okay, noneho turagira ngo mutubwire ese niki kintu wenda uhuye n'umwana uri munsi imyaka 16 uzi kubwiriza kurimba cyangwa gucuranga niki kintu ushobora kumubwira cyatuma yishimira ku joining Stars for Jesus. Imano ye itamenyekanye namubwira aze kumuraya marushanwa nawe aze kurushanwa kugira ngo imano ye imenyekane. Mhm. Niki Stars for Jesus yagufashije wowe muri rusange? Stars for Jesus yagufashije kumenyekanisha? Yamfashije kumenyekanisha kuririmba kwanjye, kubwiriza kwanjye. Okay. Stars for Jesus season 3 niyo Akaliza na Louange babashije kwatendinga birangira banegukanye ibihembo umwana wa mbere n'uwa kabiri ndetse bahembwa cyane banahabwa n'ibikombe tukaba twumvishe ko Akaliza yabashije Stars for Jesus yabaye inzira nziza yo kumenyekanisha ko azi kuririmba yo kumenyekanisha ko azi gucuranga no kubwiriza ego ku myaka yiwe mikeya reka tugere kuri Louange uhuye n'umuntu uri umwana uri munsi imyaka 16 uzi ko afite impano n'iki kintu wamushishikariza kugira ngo abe yakwinjira muri Stars for Jesus. Namubwira ko mbere na mbere iyo mpano itaremeye kubw'umutaka ari bwo ariyo kwerekana ikintu cya mbere namushishikariza ni ukubanza kuza muri Stars for Jesus akerekana impano ye nta wamenya bizazamuka kandi ntabwo bizamuca intege niyo kuraje namuhereza. Ese ntabwo umwe arimo afite ubwoba bwo gutsindwa? Ngewe nari mfite icyizere ariko byakwanga byakunda bari amahitamo abiri ishobora gutsinda cyangwa gutsindwa ariko nge nakoze ibishoboka byose ku buryo natsinda. Okay. Akaliza ntabwo wari ufite ubwoba bwo gutsindwa? Kuri finali? Oya. Oya. Akaliza ntabwo wari ufite ubwoba bwo gutsindwa kuri finali yarabizi neza ko ari butsinde. Ego? Yego. Okay, turabibutsa ko rero Akaliza afite YouTube channel. Yego. Yego. Icaho kubwiriza ujyunaririmba. Yego. No kuririmba byose bya Akaliza. Ese iyo YouTube channel wayitubwira kugira ngo tugukurikire abagukunda? Inumazina yanjye shimwa Akaliza Gaera. YouTube channel ya Akaliza yitwa Shimwa Akaliza Gaera. Abantu mwajya kumukurikira mukareba impano ziri muri uyu mwana. Ntagasanzwe nanjye mpora ntungurwa kuririmba kubwiriza angana gutya n'iby'igiciro cyinshi. Range. Yego. Niki wabwira abantu bakurikiye iki kiganiro cyacu? Cyo nababwira nuko impano yose baba bafite badakwiye gucika intege ahubwo bakwiye kwiyerekana kuko Imana bari guhere kugira ngo izamurikire abandi. Yego. Niki wabwira ababyeyi bafite abana bari munsi imyaka 16 kandi bakijijwe? Ikintu nasaba ababyeyi nabasaba kuba hakuraje nyine ntibabaca intege bakabwiye ko ibyo bari ari byiza kandi njyana ngo akabashakira nka competition nk'ingi Star for Jesus ikomeza kuba imbaraga zo gukomeza kubigubamo. Akaliza niki wabwira abantu badukurikiye abantu bakubonye abantu bazi Akaliza aririmba bazi Akaliza abwiriza niki kintu ushobora kubwira abakunzi ba Shiro TV? Nababwira wenda nk'abana bafite impano ariko sizimenyekane baze kwiyandikisha kuri Star for Jesus zimenyekane impano zabo. Iki nababwira bansengere kugira ngo impano yanjye yaguke. Imana yawe yaguke. Wow. Imana iguhe umugisha cyane. Ese twongeye kubatumira muri Stars for Jesus mwagaruka? Yego. Cyane rwose twese. Cyane. Okay. Tugana ku musozo rero mwabyumvishe Akaliza aratangaje, Louange aratangaje. Bafite Imana muri bo kandi ari abana bato bafite ijambo muri bo n'iby'umunezero ukabije. Turabibutsa gukomeza gukurikira Stars for Jesus abatari barayibonye finali bariho kandi baratsinze neza rwose ibihembo bari babikwiriye. Tugana ku musozo rero. Ninde uri budusengere? Akaliza. Louange uza dusengera ubutaha cyangwa nawe uradusengera? Nta kibazo uzabasengera ubutaha. Uza dusengera ubutaha. Akaliza ugiye kudusengera. Urashimira abantu bari bakurikiye Shiro TV. Urashimira abantu bazakurikira channel yawe n'abari kwikurikira.
urashimira abantu bose mwabanye by'umwihariko urashimira Imana sibyo yego karibu twubaye Imana dusenge Mana tugushimye tugushimira imbabazi zawe tugushimira urukundo rwawe tugushimiye kuri Imana ibana natwe amanywa na nijoro tugushimiye kwangeje hano amahoro cyo kubwira abantu bose kuri Imana indahemuka kuri Imana ibakunda tenge aba bana bafite impano bafite impano kandi zizimenyekane tenge aba bantu bakomeze kunsengera kugira ngo Imana yanjye yaguke tenge n'abantu bambaye hafi basabiye umugisha n'abantu bose bankurikiye basabiye umugisha kandi ugendane natwe utahane natwe ukuboko kwiza kubane natwe kwawe urakoze ku musengesho ryanjye amen Amen. Imana ibahe umugisha cyane mwakoze kuza kuri Shiro TV. Mwakoze ku kiganiro cyiza twagiranye kandi turabizeza ko bamwe mu bavuga butumwa ba pasteli mukunda mu gihe nyacyo muzahura nabo. Apotre Gitwaza muzahura, Akaliza kandi nawe nziko Pastor Antoine Rutayisire mu gihe cyanyacyo muzahura. Mukomeze musenga Imana, mukomeze musome ijambo ry'Imana kandi mukomeze gukurikira Shiro TV uko muzajya mushobozwa. Turabibutsa gukora subscribe, share na comment cyane cyane by'umwihariko tunashimira abantu bana babashije kugera hano Imana ibahe umugisha.